nshobora kuguhanurira nona ubu turi kumwe utarataha waba ukizamuka ibyo naguhanuriye ukabibona Imana ishimwe cyane uyu mwene data umaze iminsi arimo azengerezwa n'uyu mugongo mu izina rya Yesu Kristo turasenze cyane kugira ngo nubohore nonaha mu izina rya Yesu Kristo dusenge. Turi mu mudugudu wa Gasibya akagari ka Murinzi umurenge wa Kavumu mu karere ka Ngororero intara y'uburengerazuba niho turi. Nababwiye icyanzanye naje kureba umukozi w'Imana n'umugabo arakuze, reka tumusabe atwibwire. Karibu umukozi w'Imana. Haleluya haleluya amen haleluya amen. Mana y'amahoro nihabwe icyubahiro nkuko mwene data Concorde abivuze. Rero amazina yanjye nitwa Gasigwa Jeremy. Yego mu rugo rero ni burengerazuba, imyirondoro ni yayindi nkuko abivuze. Ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu umwe ndetse n'umwana umwe. Ndi umukozi w'Imana, ndumuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ibindi byose Imana y'amahoro yahabwe icyubahiro. Icyakoze n'ibindi byinshi cyane Imana y'amahoro inshoboje ndabikora. Turaza kubigeraho, reka udutangirize n'isengesho tutaza kwiyobora ahubwo dusaba Imana wo mwijuru ngo ize kubana natwe muri iki kiganiro. Uri Imana y'amahoro, uri umukozi w'umuhanga, ushobora byose nyiringabo Imana, kandi ntabwo ujya uhinduka. Izina ryawe nihabwe icyubahiro muri uyu mwanya. Izina ryawe nutwemerere rishyirwe hejuru muri byose, kandi tukuzamura ibendera. Warinze mwene data nyiringabo Imana ayikuva hirya hino nyiringabo Imana, yanyuze mu mihanda, yanyuze mu misozi, ariko wemeye ko isanga iyi agera ahangaha. Izina ryawe nirishimwe. Rero nutwemerere gahunda zose ari wowe uziyobora, imbaraga za Mwuka Wera arizo ziza ziyobora kino kiganiro, kandi nyiringabo Imana iki kiganiro tugiye gukorana reka kigiye n'impande zose z'isi gihindure benshi ku bukiranutsi. Urakoze kuri Imana kumwe natwe mu izina rya Yesu Kristo amen. Gasigwa wakoze kumpa ikaze mu rugo, nanjye nguhaye ikaze kuri Concorde TV show. Murakoze cyane, namwe murakoze. Yego n'ubwa mbere uje kuri kamera? N'ubwa mbere. Yego none se ibi bintu rero ntabwo njya mbika ibanga. Ariko n'ubundi ibanga umuntu arihisha abo hanze, ariko abo mu nzu araribabwira. Oya niko kuri. N'ubundi ibanga rero ngiye kubibwira abakunzi ba Concorde TV show. Duga ngo Gasigwa ababwira ukuntu twamenyanye ute, twamenyanye ryari, twahujwe n'iki. Nshimye Imana rero ko mu mpayo no mwanya wo kugira ngo mvuge uko twamenyanye. Muri make nari mfite amakuru, ariko ntazi ngo ninde, ntazi ngo ubutumwa bwanjye bwa mbere buzanyura hehe. Rero muri iki cyumweru gishize maze iminsi Imana irimo kumpa amakuru imbwira ati ndaje niyerekane ko ndi Imana. Ku munsi w'ejo hari kuwa kangahe? Ejo kuwa kabiri, hari kuwa kabiri, ejo tariki 5 z'ukwa gatanu, tariki 6 z'ukwa gatanu nibwo turi gukora iki kiganiro. Imana y'amahoro nishimwe cyane. Nibwo noneho naryamye mu ijoro mbona arimo kuvugana n'umukozi w'Imana. Ubwo bwarakeye ndavuga nuko bisa kose niba Imana ambwiye ko igiye gusoza icyo yavuganye nanjye byanze bikunze, niba ishaka ko message iri muri ngewe igera hirya cyangwa se hino mu isi yose, mu Rwanda ndetse no hirya no hino, reka byanze bikunze mbe nabishyira mu imbaraga ndebe w'Imana irampuza nawe. Rero naje kujya kuri YouTube mbona channel yanyu, mbona nimero zanyu, ndabahamagara. Byanze bikunze tuvuganye numva ni mwebwe Imana iri kumuza namwe. Rero nuko twamenyanye, ibindi byose Imana duhana umugisha. Icyagushimishije se umpamagaye niki? Ikintu cyanshimishije mumpamagaye n'urugwiro mwanyakiranye, kandi nukuri numvise kuri muri mwebwe ndetse n'Imana iri muri mwebwe. Ikindi ni impano y'Imana mufite, ibyo byose biri mu byanshimishije, gusa ni byinshi. Wari ugupanga se, wari umpamagaye kuvuga uti nifuza yuko hari ibiri kumziga, none nabonye channel yawe mbona ibyo biri kumziga, nawe bijya bikubyi ababyigana nazo ubafata n'ubundi ugatuma babigeza ku isi yose. Ni kugira ngo tuzakorane ikiganiro. Twabivuganye ejo. Wambwiraga ngo nzaze ryari? Uko bisa kose nakugira ngo uzaze mwakira gihe kizataha, ariko biba ngombwa ko dupanga uyu munsi kubera ko nabonaga hari byinshi bindimo. Numvaga rwose bitakunda ko twafata ikindi cyumweru. Kubw'impamvu yuko nabyo kuri channel yawe nsanga ni channel y'abahanuzi, nsanga ni channel icaho ivuga butumwa ryiza ry'Imana. Ndavuga nuko bisa kose channel ni iyi ngiyi, mukozi w'Imana no yunguyu, igihe niki. Rero nshuti z'Imana, abantu mudukurikiye, mwaba muri mu Rwanda, mwaba muri hanze y'u Rwanda, mwaba muri ku mugabane w'Uburayi, mwaba muri hirya no hino, tubahaye ikaze tubane muri kiganiro. Murakoze cyane. Yego Imana ishimwe. Ni gutyo namenyanye n'umuvandimwe bakunzi ba Concorde TV show. Narabwiye nti
ntabwo ndi wa muntu wo kwicara hamwe ahubwo ngomba kugenda nk'uko cano ishingiye kuyoboka mana n'isanamitima. Umuntu wese ufite ikintu cyahumuriza abakunzi ba Concorde TV show n'ubundi ukampamagara tugahura nanjye ngasuzuma, ariko akenshi niba umuntu akimpamagara mitamenya nti uyarimo cyangwa uyu nguyu ntabwo arimo. Iyo numvise urimo rero ndatega nkazada, niyo mpamvu naje. Ariko gasi karame nakugendeye mu muhanda mubi. habayemo kwihangana rwose, imihanda yacu ni mibi pe. Nashimye Imana kuba mutitantimbye hasi. Yego natwe twashimye Imana. Nukuri Imana ishimwe pe. Yego tuganiye n'umuntu bwa mbere turamubaza wakijijwe ryari? Maze imyaka 5 nkijijwe. Buriya ni 5. Turimo 2026. Maze imyaka 4 nkijijwe. Maze imyaka 4 nkoze ubukwe. Rero nari maze imyaka 3 nkijijwe. Yego ubwo ni 8. Ni imyaka 8 maze ndi mu gakiza. Yego. Wakijijwe iki? Nakijijwe ibyaha byanjye byose ndetse na kamere yanjye yose. Icyo wibuka cyari kikubangamiye wumvaga kigutandukanyije n'umwami, kavuga uti iki kintu naragikoraga nanjye nkumva ntashyikira ubwiza bw'Imana, ariko Yesu angezeho ndakireka. Yego. Urakoze cyane. Ikintu cya mbere nakijijwe no kubeshya. Icya kabiri nari mfite uburyarya, numvaga rwose kuba twasezerana igihe dusezeraniye isaha ryo gihe duhurira. Ubwo rero nkizwa ibyo biri mu byo nakijwe cyane cyane ko nari nsengera mu yindi dini, ariko aho nari nkaba ntari nsobanukiwe iby'agakiza n'ikimana aricyo. Mbese nasengaga by'umunyenga, ariko noneho maze kugera mu itoro ryiza nifuzaga, mbasha guhura n'Imana, mbasha kuvugana n'Imana, mba umukozi w'Imana, bityo Imana impa ku byayo ngira ngo dusangire kuri uyu munsi. Yego. Umaze gukizwa se Hagiye kesho umuntu akijijwe ahabwa impano. Wowe kimara kwakira agakiza, Imana akugiriye neza iguha impano arizo ugiye kutugezaho cyangwa yakuriye sini? Ntabwo rero iyo ugeze ku Mana, kubera ko ku Mana biruzuye, ni ukugabana. Ntabwo naviriye mwaho ngaho. Imana yampaye impano yo kurondora, kandi ikindi Imana impano y'ubwenge, kandi Imana yampaye impano yo kuririmba ndetse no gusenga. Yampaye impano yo kuvuga ubutumwa. Ni impano nyinshi, ariko izo zimwe mu mpano Imana y'amahoro yampaye. Yego. Kurondora se bigenda ute? Urakoze cyane. Kurondora ni igihe turi mu masengesho, noneho haje abantu benshi batandukanye. Uri kubona iyo turi gusenga hari igihe bibaye ngombwa ko hari abaza mu kigare. Rero ni igihe noneho mwica Imana ikavuga ati uko bisa kose uriya muntu ejo bundi wenda yakoze icyaha iki n'iki, ikabiguhishurira, warangiza ukamubwira ati ariko ahangaha wagiye kure y'Imana, ongera ugaruke, cyangwa se ongera ujye mu murongo umwe n'Imana. Nuko kurondora. Nyuma se yo kurondora umuntu akikiranura n'Imana, sibyo? Ntabwo Imana ikubwira ati rero mbwirira umwana wanjye gutya kuko namubonye. Murakoze cyane. Igihe bivuga rwose ikambwira ati umwana wanjye nonaha ndamwishimiye, mugiriye neza, hari ibyo mfunguye, hari icyo nkoze, hari aho mugejeje, mwongereye impano, ndamuzamuye. Rero ni byinshi tuvugana n'Imana iyo turi ku karago, kuko ku karago ni kuri ministeri y'Imana. Yego. Urebye rero ufite impano y'ubuhanuzi, uburondozi, iyerekwa zose. Yego. Sibyo? Nibyo rwose. Uriya mwanya wo kurondora rero uzi ikintu ngukundira? Yego. Nyine umuntu arapfukama, sibyo? Yego. Abagupfukama bati Imana umbabarire gutya na gutya, urumva? Noneho icyiza gati cyo nkundira Imana kuko nidukunda. Uzi kwihita kwibutsa nicyo wibagiwe ati na cya kindi. Icyo nyikundira igira bikareba no mu cyumba. Nukuri. Igikwitegereza ikibuka nicyo wakoze mbere wibagiwe kera. Nicyo nkundiriye mbese ireba kuturusha. Noneho yamara kwatara Imana nuko iradukunda. Irakubwiye ngo ihaniki, iranakwibukije atibuka yuko n'urugero, atibuka uri kujya kwa Gasigwa yuko winubiye mu mutima atari kwiyumura imizi ngendo mba ndi gukora n'urugero ni njyewe ikabiranyibuka. Avuga ni Imana mbabarira. None yaragize igahita avuga ati nubwo wari ukwinuba uti ni mu nzira mbi atari kumva cano yawe ndayaguye, ati ndakuzamuye. Ariko Kristo shimwa, nicyo nyikundira nuko ireba birenzaho amaso yacu agarukiza mu kureba, kuko iyaduhaye amaso ntabwo yo yicuze, iyaduhaye umunwa nayo irawufite. Imana ishimwe cyane. Iyaduhaye Mwuka Wera niyo iwutanga, niyo mpamvu dusabwe kuyizera.
usengera abarwayi se turabasengera cyane bagakira bakabona Imana ndumva zose urazifite gusengera abarwayi kubarondora bakihana kubabwira ngo iravuze ngo nzakugirira gutya na gutya yego none se gasi karame wowe wemeye ryari koko kuri umuhanuzi w'Imana urakoze cyane umuhanuzi bwemerwa uko bugize ute ari uko busohoye ubwo reka ngorora ikibazo yego ninde muntu wahanuriye bigasohora nawe ugahita uvuga uti nukuri burya ni Imana igira ute inkoresha urakoze cyane Imana ni duhana umugisha nasengeraga mu cyumba cy'urubyiruko nari nkiri urubyiruko nkiri umusore noneho nza guhanurira umukobwa mubwira uko Imana imwubakiye muha detayi yuko bizagenda rero mu gihe gitoya kigera mu mezi 5 byagenze uko Imana yamubwiye rero hashimwe Imana ikorera muri twebwe kandi hashimwe Imana dutoranyije ikaduha no murimo rero ni igihe cyo kugira ngo dukore hakiri ku manywa yego uti naramuhanuriye ko Imana igiye kumukorera ubukwe wongeraho na detaye yego yuko bizagenda ko Imana ishimwe cyane kandi nako byabaye niko byagenze nusu ubuhanuzi bwa gusora mu mezi 5 cyari nabo wagiye uhanurira bikanasora mbere ya mezi 5 cyanyuma ya icy'ingenzi nuko Imana ari imvugiramo kandi nigisohoza rero ura kuguhanurira mvuga ni birasohoye ukabibona umunsi wejo ushobora kuguhanura nkubwira ngo birasohoye nyuma y'icyumweru ukabona Imana icyo twizeye nuko Imana yinyujije muri ngewe ubuhanuzi ariko alleluya byanze bikunze iyo byizeye mu gihe gito yubona Imana Imana ishimwe nizere ko ibyanjye ndayibona ngeze hejuru yahumura iyavuze iri muri twebwe kandi turagizeye Imana ishimwe cyane nje ibyanjye ngomba kubibona iri muri twebwe ikibitubwira ni imirimo yose igenda ikora alleluya Imana y'amahoro iri muri twebwe inshuti zacu ni muhumure waba urwaye waba ufite ibibazo bitandukanye waba umaze iminsi ubanye n'umugabo wawe nabi waba umaze iminsi baragutereje ibyo cyamunara waba umaze iminsi uri mu ntama zitandukanye karibu ngwino tubane noneho tuganire ku Mana tuvuge Imana mu gihe gitoya urabona Imana ishimwe cyane yego abakunzi banje rero nanjye nacyo kibatatumye fata urugendo nkagenda yego baba bakeneye abantu bo kugira ute bo kubafasha gusenga bakabona bahanurira sibyo none umuntu naguhamagara kuraza no gutanga nimero ibyiza nuko yakubwira ibyifuzo bye cyangwa se akiguhamagara Imana itikubwira ngo mubwire gutya urakoze cyane ni ukuvuga ngo ntago ari byiza kumpamagara ukambwira ngo mfite iki cyifuzo ndarwaye banyirukanye mu nzu mfite ideni urampamagara tugasengana Imana alleluya iyo turi gusengana Imana rero iyo mu gihugu cyo mu ijuru yera igitugendera ikatuganiza ikaduha makuru noneho icyo gusenya nkagisengera nuko nguko biba bimeze Imana ishimwe yego umuntu yitwaza ikisa aguhamagaye urakoze cyane icyo witwaza umpamagaye witwaza kuba ushaka Imana no gukizwa ibindi byose ni ibyayo yego Imana ishimwe nta mafaranga oya ntago dusengera amafaranga n'umuhanuzi uzagusaba amafaranga ntago azaba ari mu mwuka azaba yaratumwe ibihembo bakukubwira ngo usengere ngo banza ngo wohereze 120 angahe ni ukuvuga ngo muri iki gihe tugezemo inshuti y'Imana n'uwo babwira ngo ohereza 1,000 ohereza aya n'aya nakubwira gutyo uzamubwira ati oya haracyari abakozi b'Imana Imana yitoranyirije ibishyira ahantu nta mukozi Imana yatoranyije ukwiye gusaba amafaranga niba Imana warazihaye ku buntu niba utaraziguze sengera abantu bakire Imana niba ari gukora izakora mu gihe cyayo urakoze cyane nizeye ko n'impano yo kubwiriza nayo yifite impano ndakeka impano zose z'Imana ngira izo mfite ariko impano yo kubwiriza iri mu mpano Imana yampaye kandi mbyiyizeho Imana ishimwe reka tugire mu mwanya w'ijambo ry'Imana nukuri twivugira Imana urakoze cyane yego tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana tudatinze uramfasha nta kibazo rwose twakundanye se gasi karame ndi kumva nagukunze nawe wankunze nabakunze cyane bikomeye ariko ngo waruzi ngo ndikigabo kinini narinzi ko ariko uri umugabo munini uri munini cyane rwose Imana hari byakoze noneho nanjye kangusetse rero ariko uri gushaka nyine aho turasoma oya humura Yesu niwe udushakira njyewe nkurikije ijwi ryawe uko twavugana yego numvaga ko uri munini cyane kuruta uko nagize ute uko nakubonye yego cyose icyo nagukundiye niki gahunda
yego nanjye nkunda gahunda. Niba nkubwiye ngo ni gutya nguhamagare ntibya bindi bimeze gutya. Nibyo, kuko ijambo ry'Imana avuga ngo ducyahe abica gahunda. Rero niba turi abakozi b'Imana, turi abaseka b'Imana, ibyacu bigira gahunda. Rero mu Mana tuba dufite operation nyinshi cyane, niyo mpamvu umukozi w'Imana, umuhanuzi, umuvuga butumwa ndetse n'abandi bakozi b'Imana batandukanye, gahunda niyo igomba kutuyobora. Rero tugiye kuganira ku ijambo tutaratwara iminota myinshi cyane, kuko ijambo ry'Imana niyo yaba ari iminota 5 rikora icyo Mwuka Wera yaritumye, kuko ni umuhigi. Ijambo ry'Imana inkota ityaye cyane, ijambo ry'Imana n'amazi atemba. Rero tugiye kuganira ku ijambo, ku ntego y'ijambo iri muri Mariko 13:38. Yego, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko ibice 13 umurongo wa 37 mu mabarire. Yego icyo mbabwiye, yego ndakibwira bose nti, yego mube maso. Mube maso niwo murongo wanjye. Imana ishimwe cyane. Oya wijya kure, iyi niyo ntego y'ijambo, ntago turagira mu ijambo neza. Narebye muri ibi bihe ndi gusengera abavuga butumwa, ndi gusengera abahanuzi, ndi gusengera umurimo w'Imana muri rusange. Imana irambwira ngo mbwirira abantu banje, mbwirira ubwoko bwanjye babe maso. Rero muri iki gitondo nshuti za Concord TV show mbazanira ijambo ribabwira ngo mube maso. Iyi rero ni intego y'ijambo. Yego. Ngize ugiye kutubipa mwiri jambo rimwe we. Iyi ni intego y'ijambo. Iboneka muri Mariko 13:37. Icyo mbabwiye ndakibwira bose nti mube maso. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Rero ntabwo turatinda. Nkuko intego iri kutubwira ngo mube maso. Birashoboka ko Imana yakwitegereje wa mama we igasanga urasinziriye. Birashoboka ko Imana yakwitegereje wa mupapa igasanga muri urwo rw'Imana guhaye urasinziriye. Birashoboka ko Imana yakwitegereje wa mubyeyi igasanga urasinziriye. Haleluya. Birashoboka ko Imana yakwitegereje mu bushobozi Imana guhaye igasanga amaze kunezererwa urasinzira. Ariko haleluya, birashoboka yuko Imana kwitegereje wa muhanuzi we igasanga nyuma yuko Imana iguhaye impano urasinziriye, ariko none Imana ikuntumyeho imbwira ngo ba maso. Imana ishimwe cyane. Rero tukiri kuri iyi ntego ivuga ngo mube maso, reka n'ubundi urambure Bibiliya unsomere, dusome mu Bakorinto ba mbere, kwandiko Paulo yandikiye Abakorinto ba mbere 16 umurongo wa 13. Mube maso mukomerere mu byo mwizeye. Oya buretse gato, mube maso mukomerere mu byo mwizeye. Mube abagabo nyabagabo mwikomeze. Mube abagabo nyabagabo mwikomeze. Yego. Yego. Ibyo mukora byose mubikorana urukundo. Ibyo mukora byose, waba uri guhinga, uri gutwara imodoka, waba uri gucuruza, ariko haleluya, waba uri gukora mu biro, mubikorana urukundo. Yego. Yesu shimwe. Komeza warangije. Hari n'ikindi mbingingira bene data. Yego. Muzaba kwa Stefano ko ari umugaragu w'abanyakaya. Yego. Kandi bitangiye gukorera bera. Yego. Nuko namwe mugandukira abameze batyo, n'undi wese ufashe umurimo wa Kristo ashishikaye. Yego, nturenge. Nishimiye yuko Stefana na Fortunato na Akayiku baje bamaze urukumbuzi nari mfitiye mwebwe. Imana ishimwe cyane. Ariko haleluya. Uyu nguyu rero ni Paulo wavuze mu magambo. Imana ishimwe cyane. Arimo abwira ubwoko bw'Imana ngo mube maso. Paulo yagiye impande zitandukanye arimo avuga ubutumwa. Ariko haleluya. Paulo yagiye hirya no hino arimo avuga ubutumwa. Paulo yagiye hirya no hino arimo asenya ibicaniro bya Satani. Imana ishimwe cyane. Paulo yakoze ivuga ubutumwa nshuti z'Imana. Muri iyi minsi ya none Imana irashaka abantu bakora ivuga butumwa nk'iryo Paulo yakoze. Rero Imana ishaka abantu bakora ivuga butumwa nk'iryo intumwa za Yesu 12 zakoze. Rero none nkuzaniye ijambo rivuga ngo ba maso. Rivuga ngo ba maso. Niba warusinziriye, niba hari ibyo waruhugiyemo, niba wavuga ngo uzasenga ejo bundi, niba ufite ibihe bikiya byo gusenga, ariko haleluya, niba utajyaga wicarana n'Imana ngo nurangiza ufata karagushyire hariya uyibwira ngo wite muri iminsi itambutse, birashoboka ko nagiye kure yawe. Nje gukubwira ngo ba maso, wongere ukanguke. Imana ishimwe cyane. Wongere ugire urukundo. Imana ishimwe cyane. Wongere. Ariko haleluya, hari umuririmbyi ukunda kuvuga ngo mpa amavuta, wongere usaba Imana amavuta. Kuko iyo ufite amavuta ubasha gukora icyo Imana
ishaka gukora mu gihe nk'icyo ngicyo. Imana ishimwe cyane. Amen. Ariko aleluya. Amen. Rero inshuti z'Imana, abari mu Rwanda, abari mu ntara enye zose z'igihugu ushyizeho umujyi wa Kigali, abari hanze y'u Rwanda, abari mu migabane yo hirya no hino muri iyi si, mwese ndagira ngo mube maso mu gihe nk'iki ngiki, dukangukire kumva Imana, dukangukire kubana n'Imana, dukangukire gusenga, dukangukire gukora imirimo myiza twasigiwe, kuko twasigiwe misiyo ubwo Yesu yagiye kujya mu ijuru. Aleluya. Yaravuze ngo mube maso, agiye kugenda abibwira abigishwa be, ariko arangije avuga ngo mube mugumye aho ngaho, mubanze murindirire mu murwa kugeza ubwo nzabaha Mwuka Wera. Rero amaze kugenda, amahirwe dufite yatumanuriye Mwuka Wera. Ariko aleluya, uyu Mwuka Wera rero niwe ugera ku mugabo wari warananiranye, warabaswe n'inzoga, agakora umugabo akihana. Uyu Mwuka Wera niwe ugera ku mumama wiberaga mu kabari, yarangiza umumama akavuga atari kuko bisa kose nongeye ndahindukiye. Uyu Mwuka Wera niwe ugera ku murwayi, ariko haleluya, yari yarabaswe n'uburwayi, ariko wavuga ati Uwiteka ndategetse nonaha uburwayi bugahunga. Imana ishimwe cyane. Uyu Mwuka Wera niwe Yesu yari afite abwira Lazaro ngo sohoka, ariko aleluya. Uyu Mwuka Wera niwe Yesu yari afite abwira Matayo ngo nkurikira muri Matayo 9:9, ariko aleluya. Matayo ari gusoresha, arangije agahita ahaguruka agakurikira Kristo. Imana ihabwe icyubahiro. Uyu Mwuka Wera niwe Yohana yari afite mu butayu. Aleluya. Ubwo bari baragiye kumujugunyayo bumva ko nta mumaro azagira, bavuga ati tumushyire hari inyamaswa zizamurya, ariko Yohana kubera ko yari afite Mwuka Wera, Imana imuhereza amakuru ari mu gitabo cy'Ibyaheshuwe. Rero inshuti z'Imana, Imana irashaka abantu tubana nayo, tuyisunga, itujya imbere tukayikurikira, noneho tuzi neza ko izatugeza ari heza. Imana ishimwe cyane. Ndumva rero message nari mfite kwara kubwira ubwoko bw'Imana ngo mube maso. Ndumva tugiye gusoza tudakoresheje iminota myinshi cyane, ariko impande zose waba urimo, depression waba ufite, agahinda waba ufite, intimba, ubuzima bwose waba urimo, waba uri mu buzima bwiza, waba uri mu buzima bubi, nonaha Imana ivuganye nawe ikubwira ngo ba maso, kuko Kristo niwe rufunguzo rw'ubuzima bwacu bwose. Nonaha yavuga ngo birarangiye, cyangwa se ikavuga ngo birakomeje, cyane ko turi mu minsi ya nyuma, umwami Yesu Kristo ari hafi kuza gutwara itorero. Rero nakubwira ngo ba maso, witegure, wiyeze, umese ikanzu yawe, nurangiza umuririmbyi avuga ngo tunganira Imana ubudasiba. Ariko aleluya, hari umuririmbyi ukunda kumfasha cyane, uvuga ngo nimuze turebe imbere dutegereze igitondo. Rero igihugu waba urimo icyo ari cyo cyose, ubuzima waba urimo ubwo ari bwo bwose, bwaba ari bwiza cyangwa se bubi, nonaha Imana ivuganye nanjye ikubwira ngo ba maso, kuko ari we ufite urufunguzo rw'ubuzima bwacu. Imana ishimwe cyane, cyane ko umwami wacu Yesu Kristo ubwo yapfaga, ubwo yagiraga ikuzimu, bimwe mu bitangaza byabaye ari gupfa, hazutse intumbi nyinshi z'abera. Aleluya. Ariko zimaze kuzuka, zizukanye na Kristo, akiri ikuzimu yazamuye urufunguzo rw'urupfu. Rero nta kintu na kimwe kigomba kudutera ubwoba. Yesu wacu yaranesheje, ibendera ya Kristo nizamurwe. Rero dusoza, reka dusome ijambo risoza. Riri turasanga hano muri Petero wa mbere 5:8. Petero wa mbere 5:8 haravuga ngo yego, mwirinde ibisindisha mube maso. Buretse gatoya, umva mwabatuye simwe, mwirinde ibisindisha nuko mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga. Umurezi wacu ari we Satani arazerera nk'intare yivuga, ashaka uwo aconshomera. Ari gushaka umuntu uri mu mwanya mwiza, ari gushaka umuhanuzi uri mu mwanya mwiza, ari gushaka umuvugabutumwa uri mu mwanya mwiza, ari gushaka umukristo uhagaze mu mwanya mwiza, ari gushaka umuririmbyi uri mu mwanya mwiza. Ariko umuririmbyi ati nuko mube maso. Yego, borongo warangiye. Ariko aleluya, usubiremo abana b'Imana bumve neza. Yego, Petero wa mbere igice cya 5:8. Yego, mwirinde ibisindisha mube maso, kuko umurezi wanyu Satani azerera nk'intare yivuga, ashaka uwaconshomera. Mana y'amahoro iguhereza umugisha. Ijambo ritubwiye ngo nuko mube maso, mwirinde ibisindisha, kuko umurezi wacu ari we Satani azerera nk'intare yivuga. Ijambo ryarambwiye ngo uwo ngo ntavanwaho n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Rero nshuti z'Imana, nonaha umuburo kugezeho, umbwira ngo
nkubwire ngo wirinde ibisindisha, umbwira ngo nkubwire ngo turi mu minsi ya nyuma, umbwira ngo nkubwire ngo Uwiteka ageze ku rugi arimo arakomanga, kuko ijambo ryaravuze ngo hahirwa uwiringira Uwiteka nawe akamubera ibyiringiro. Ariko aleluya, rero ijambo niba rivuze ngo hahirwa umwiringira, reka tumwiringire. Imana ishimwe cyane. Rero dusabwe kwiringira Imana ubuzima waba urimo bwose. Nonaha ijwi ry'Imana rirambwe ngo nkubwire ngo iringire Uwiteka kandi ube maso, umusenge ubudasiba, niwe ufite byose mu kiganza cye. Imana y'amahoro nihabwe umugisha. Yego, Imana y'amahoro iduha umugisha. Turasoje. Icyo nkuyemo nuko tugomba kuba maso. Senzera gakeya, kuba maso cyane. Mukozi w'Imana, karame, turasoje. Nge nagukunze kandi mba mpagariye abantu benshi. Uwagukunze nkanjye utanze nimero akazaguhamagara mugafatanya gusenga, hari icyo byaba bitwaye? Urakoze cyane. Numva nta kibazo, ariko tukiri aho ngaho reka nisegure kuba nkurikiye nonaha ndetse n'abazadukurikira. Wenda kuba ntasomye Bibiliya, ntago nagize amashuri menshi. Kenshi cyane iyo hari ijambo riguhabwa, Imana ikunda kuri impa mu mutwe cyangwa se nkaribona. Rero kuba nakoresheje Bibiliya nzi kuyisoma, ariko ntago nzi kuyisoma nihuse. Ndumva aho ngaho nta kibazo ndayifite. Mfite Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo, kuko kuba uri mu murimo w'Imana ugomba kuba ufite intwaro. Intwaro rero dore izi ni zimwe mu ntwaro tugomba gukoresha. Rero Imana y'amahoro nishimwe, nimanje kubiseguraho. Nta kibazo rwose. Yego, waduha nimero rwose abakunzi ba Concord TV show bazaguhamagara. Rero mwaba mukeneye ko dusengana. Ikindi twebwe ntabwo dusengera abantu ngo umuntu abe yagiye mu bye ngo atubwire ngo nsengera ngo mfatire icyumweru, mfatire iminsi runaka. Ahubwo uhamagara ushaka Imana, tugasengana. Twamara gusengana, Imana ikavugana nawe ikikwifuzaho. Aleluya. Rero nimero yanjye ni 079 6 4 1 3 4. Ndayisubiramo 079 6 4 1 3 4. Mwampamagara tugafatanya gusenga. Imana y'amahoro iracyari ku ngoma. Ciao ciao. Aho utanze yaba mu Rwanda kandi nkurikirwa n'abantu bari mu isi yose. Yego. Umuntu uri mu Bufaransa ntiyabona uko guhamagara gutyo, kandi ufite na WhatsApp. Duhe nimero ukoresha kuri WhatsApp. Murakoze mu kugira neza ko Imana yabonye ko nubwo turi mu cyaro ari byiza kugira ngo tujye tuvugana na mwene data uri Rubavu, tuvugane na mwene data uri Kigali, dukora umurimo niyo bari ngombwa ko njya i Muhanga ngende. Rero WhatsApp Imana yarayimpaye. Nimero iri kuri WhatsApp ni 073 280 72 15. Ndasubiramo 073 280 72 15. Yego, reka dusoreze n'isengesho. Mana turagushimye, izina ryawe ntihabwe icyubahiro. Wabanye natwe mu mwanya wose utambutse, izina ryawe nirishimwe. Ibendera yawe yazamuwe kubw'uyu mwanya, izina ryawe ntihabwe icyubahiro. Umwanya mwiza nk'uyu nguyu rero turasoje, nutwemerere ntaba ari twe ahubwo izina ryawe, imbaraga zawe, umwuka wawe wera ari we agenda agere kuri aba bantu twari kumwe, agenda agere kuri uyu mwene. Aleluya. Agende agere kuri uyu mwene data urwaye, namara kumugeraho amukandakande. Dusengeye uno mu mama ufite intonganya mu rugo, nugere muri rugo ugira ikintu wakora, kandi niyongera kubona amahoro mu rugo, izina ryawe rirahabwa icyubahiro. Turasenze mu batuye isi yose kugira ngo nugende ubagereho, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ni wagira icyo wakora tuzagushima mu izina rya Yesu. Urakoze. Amen.